Nongeye kubasoza cyane abakunzi bakurikirana Press Made in Rwanda TV. Uyu munsi twazanye izindi modeli z'amariba ya modeli nshyashya mutari mwazi. Mubwira ati nimero y'ubwambere kigera kuri channel yanjye kwa subscribe kandi kuri na like n'ibindi video wayishimiye ujye muri comment usenge igitekerezo mbwira uko wayibonye. Hanyuma ukomeze urebe modeli nziza cyane n'abategure z'amariba ya meza mutari musanzwe mwazi. Nkuko bisanzwe uyu munsi ndabateguye video nshyashya. Uyu munsi rero mwazaniye andi mariba y'amashyashya mutari mwaka wabonye muri hose. Ukuvanga indamaza mu madini cyashya uko zigenda ziza zigenda ziboneka ariko namwe ngenda nzibereka kubwira ati komeza ibindi bitabo nabiteguye. Muteguriye ukuntu mwenda mubona mu ndezo zigiye zitandukanye kandi nkubwira ati ntabwo ari ibi gusa hano ncishaho yandikishaho n'amasomo menshi agiye atandukanye namwe mukeneye kumenya uko zikorwa kuzibona gutya no kuzikorwa ni ibintu bibiri bigiye bitandukanye niyo nkubwira ati niba ukeneye kwiga no kuzikorwa ngenzi kureba mu videwo yanjye ari hano uragenda ubona n'amasomo menshi nagiye nigisha kuri zino modeli kandi komeza urebe mu kandi kanya zirarangira ejo nzagutegurira n'izindi Terima kasih subscribe boy kora di video
murakoze cyane rero kunkurikirana video yacu reka tuyisubikire hano nkubwira ngo Everest Medical Rwanda TV ndabakunda kandi byiza biracyaza ntago birangiriye hano buri munsi mbasanira video nshyashya rero muri ba yacu ni hano narangiriye ndakeka washimye kandi nimba washimye bingaragarize ukoze like rero niba utarakora subscribe nawe ubikore ibyiza biracyaza nahejo rero mu zindi modeli nshyashya zabazanira iki cyumweru nzajya mbaza modeli buri munsi kandi nange mutegereje amasomo nangana mu nzira mukomeze mutegereze vuba ngaha abantu bagira murakoze cyane rero naho ubutaha mbazanira izindi modeli nshyashya.